Yes, reka nongere baramutse mbasuze mwewe kurikirana mukandi kurikirana kurikirana ubu video tuye twashize hano ku YouTube yanjye mfite ikibazo kimwe mfite ikibazo kimwe nshobaze nkwa ngo cyo mporaga ndi kwibaza ariko wenda nkabura umuntu wo kumusubiza ngeze kwa ngo kino kibazo nkibaze buno wenda ndabona umuntu wo kumusubiza. Dufite abantu bakuri imiryango ikomite zikuri imiryango hano muri USA nangwa si muri Amerika. Kadushimira abantu bazanyije igitekerezo bakavuga ngo ubwo turi bakeya reka dushake ukuntu twashyiraho komite ijirahuza imiryango ikemure n'ibibazo bimwe yigisha no kwigisha ibintu bimwe mbe muri rusange kwa ngo niho haje habaye ikibazo bari bukuntu bagikemura cyane cyane yo nk'umuntu yagize yawe n'ikibazo nangwa ingorane tubyita ibyago akabura nk'umuntu bafite ukuntu babikoraga bagakora contribution bagakemura icyo kibazo mu buryo bw'amaziko kuko tubize twese hano guhambisha umuntu nangwa si kubona ukuzika umuntu gagara amafaranga menshi then bagakora contribution kwa ngo ago amafaranga gaboneke which is good yeza cyane. So ikibazo nje cyo mfite ni kimwe iyo miryango twatoye nangwa izo komite twatoye z'imiryango buri state nkeka bagayo bashizeyo yo ikomite nka hano Kansas numva ngo hariho komite n'ahandi n'ahandi iyo miryango ibibazo byikwiye gukemura gusa ni ibibazo byo wenda iki umuntu yahuye n'ingorane nangwa ahuye n'ibyago bakamufasha kuzika nangwa ni ibibazo ifasha mu bibazo byose cyaba ari ikibazo gikomeye cyabonetse mu rugo muryango gwarishize hamwe gwabibumbiye hamwe kubera yabangendekereza y'abantu bateye komite sometimes kiyo miryango yatowe wenda abaga igihe cyo bageze bakaba ba bafata nk'umwanya bakagira kayoragira ibiterane seminars kwigisha nk'imbyiruko bagahurira hamwe bakangurana ibitekerezo wenda ahari bakagira ibintu baganira muri rusange. So ariko nje ngiye kureba nje mbonaga ibibahuzaga cyane ari wenda nk'umuntu yagize ingorane umuntu yapfuye niho mbonaga bari gushiramo inamba z'abantu mu magurupu contribution umuntu akabona inamba ye gusa bamushize mu gurupu ariko wenda igihe cyo bakoreraga izo nama ugasanga ntabwo uzi iyi nama ziberaga ariko yaba ari igihe cyo gutabara ukaba uwa mbere ugasanga bagushizemo tubyanze ariko point yanjye ni ngo ko tubafite nk'abakuru b'imiryango batowe abakuriye abakongomani abakuriye abanyarwanda abakuriye abarundi abakuriye iki kaba dufite imbyiruko urubyiruko rwacu rukaba rushiriye mu mapirizo abana bacu bashiriye mu mapirizo bamwe ibyaha ugasanga ni ibyaha inzoga bakoze ama accident bakasanga bari kunyonga modoka basinze abandi basambanyije abakobwa bageze nyuma babafata ama video batangira gushyaringa abandi human trafficking ugasanga ibintu nk'ibyo imanza nk'izo abana b'abakongomani nangwa abanyafrika muri rusange bashiriye mu maprizo ndi kwibuka dufite was it 2018 hari abana muri Cleveland Ohio na nubu I think baracafunzwe bafashe umwana w'umukobwa baramusambanya bageze nyuma bamuhaye inzoga tubyite ibiyo bya bwenge bageze nyuma baramusambanya
bafata ama video batangira kugasharinga gagera kuri wa mukobwa ararega na nubu aracafunzwe aho byabereye muri iyo nzugo muryango gose umugore n'umugabo bose barabajanye nayo yitwa ngo bakoze ibyo bintu keka na nubu aracafunzwe ugiye kubara nti yabiba imyaka 5 nangwa 4 kuva muri 2018 tuka turi mu 2024 izo ni imyaka ingahera 6 nangwa 5 hariho nabandi hano muri Kansas nawe nkeka bari kumara mu mwaka nangwa imyaka 2 nawe byabaye gutyo ngafata ngo umukobwa uteneje imyaka nawe baramufunga noneho ikiru nangwa sa amafaranga go bamuciye numvuje ngo ni 300,000 by'amadolari 300,000 by'amadolari hariho n'indi misango nayo myinshi nayo iri kubonekana hariho n'abandi numvishije ngo bakoze human trafficking nawe ngo bari kumuci 500,000 nabandi nabandi abandi ngo barashije abandi ngo bari ngo barashije so ukibaza ko nta muntu numwe none nabona urukuza angabivugeho mwabo bandi bitwa ngo twatoye nangwa batowe nkaba komite b'imiryango aba bachayimani b'imiryango bahiswemo ngo bakurira imiryango iri muno muri Amerika ko nta n'umunsi nagumwe ne nabona yavuyeyo ngavuge ku bibazo biri kuba kandi mukaba mwaratowe namwe mwarashizweho kwango muje murare bibazo biri kuba mu muryango wenda muri ukundo mwabikemura umuntu yamarute imyaka hafi 4 mu prison nta muntu numwe waza ngabivugeho nta ni nama iyo ne nabona muri kufata wenda ngo mufasha kanya ngo mwakuje abantu mwakuje komite mwakuje ubwo rubyiruko ngo muruhurize hamwe nk'isemina ngo mubivugeho wenda mubigishe kuko hariho ibyaha bimwe by'abantu bakora nk'abana bakabikora batanazi ngo bikoze n'icaha deje ngo bazi ngo ni ibintu byabyiraha ni ibintu birifane ni ibintu by'ikomedi ni ibintu mbese biteye ishema batazi ngo bikoze icaha cyabajyana mu prison nangwa cyatuma n'ubuzima bwabo bugenda buri gucumbagira kubera ntekereza nk'aba bana bafashe video kuko bafashe video nabo bishiramo bakajambe kuntu wafata selfie umuntu cyangwa hariya nabo bishiramo mukobwa yambaye ubusaba mukoze ibyo bamukoze nabo bashiramo face zabo ngo bari gutwika ngo bahashumitse abo ni bamaze nk'imyaka 5 mu prison ariko nta bantu ne nabona bavuyeyo babazeyi babivugeho mwabo batoranyijwe nangwa batowe ngo batangire kwamagana ibikorwa bisa nk'ibyo nangwa wenda ngo mwiyo misango numve ngo hari umusango go bari gukurikiranamo go bagwinjiyemo bari gukurikirana bari kubikurikirana none iyo komite nyitacho ndi kubaza niyo kuyamba ku rupfu gusa nangwa niyo kuyamba ku bibazo biba byabonetse mu muryango gumba mu rukuyobora icyo ndi cyonta n'amenye murabo kuzikisha gusa nangwa murabo gufasha ikibazo cyitwa cyose gikomeye cyaba gikomeye mu muryango ese ko mwatoye umuryango hari mufite na lawyer ukuri ugo muryango wenda kuko niba muri komite mukaba mwaratoye ikomite ngihagarara uru muryango runaka mu bibazo bivuze mwa mufite na lawyer ubaburaniraga wenda nko mu gihe cy'ibibazo mwa umuryango gwageze mu bibazo gukaba mwa hayaringa lawyer akaba ari we witaga mu bibazo by'ubwo muryango guba gwagize ndi kubivuga neza nto ndi kubivuga neza muranyihanganira mwe murabi murabiyungura murumva ibyo ndi gushaka kuvuga kuko niba ari umuryango ikomite mukamwarato ikomite ihagaririye umuryango runaka mufite kuba mufite lawyer ubafashaga no mu byo bibazo none niba mufite lawyer tukaba abana umuntu abana bakaba ari kumara imyaka n'imyaka mu matrizo abandi bakaba ari kuba bari kuba bakora icyaha bakunje bakabasubiza mu bihugu byabo bavuyemo kuko ndi kwibuka hariho n'undi wo basubijeyo uko yangafungwe baramubwira ngo baramupakira bamusubizayo uwo muramuzi nkeka muramuzi nta muntu utamuzi none umumaro bw'imiryango nuguhe kuko icyo nzi cyo hariho n'abatangaga amafaranga buri kwezi ngo ni ikibina cyo gushyira mu iyo miryango
ayo mafaranga ni yo gufasha gusa ku maziko nangwa no gufasha ku bibazo by'abaturage biba bikomeye nk'ibyo bintu cyo ni cambere icya kabiri mu gihe ibibazo nk'ibyo biba byavutse buri munda akishira hagati mu ryinyo akihorera nta migisho ku rubyiruko kandi dufite abasaza ni mwe abasaza tuba dufite hano ugasanga n'umubyeyi nyamubyeyi tureke nabo ngo ni komite ugasanga n'umubyeyi amaze n'umwaka nangwa meza abiri ameza ukwezi gushize atazi niyo abana bari wenda mureke kwicaza babandi ugasanga nabawe ntabo wicaza nabawe ibyariye bari mu nzu yawe nta numwe wicazamo ngo wicaze eske ibyo bintu nje ndi kuvuga ibyanje byo ndi gutekereza nibyo ndi kumva nangwa nibibaga biri hano hantu so ibitekerezo byanje rero nje maze igihe ndi kubyibazaho ubwo mvuze ngo rekanze hano wenda ariho nabandi bameze byibaza ngo komporaganda byibaza ho wenda bafite n'ubusobanuzi nangwa si basobanukiwe ibyo bintu baratunyuriramo baratunyuriramo you understand what I'm saying dufite muno abapasteri dufite muno abarevera dufite muno dufite muno abarevera ba bishop abamukuru b'amadini n'amatorero byose yibyo bibazo bibaye mu muryango nta nahantu ne numva ngo ba pasteri wenda bishize hamwe bagiye gukora nk'igikorwa runaka bafashe ubwo muryango gwawe nibyo bibazo wenda bahaya ringiroya bicabo nabo nugura mu makanisa bagatangira gukora ubuntu bw'ubudumbudumbu ubwo ntazi ukundi bwemereye bagashwarira mu byabo nta kintu nta nikigenda nta kinta none mwibaza ngo bizaba gute mwibaza ngo ibyo bintu bizakomezamo kugeza gihe ki ibyo bintu bizaba kugeza gihe ki niba mwe w'abapasteri mutashira hamwe umurebe ibibazo by'urubyiruko ruri kugira murebe mubikemure muze ngo kuyobora ni kuyobora kuvuga ijuru gusa nangwa kuyobora ni kuyobora no mu mibereho yacu ya buri munsi mu buzima bwacu busanzwe abantu bakabaho neza kandi bishimye itorero ridufasha yego gushaka ubwo bwami bw'ijuru ndetse no kubana n'abantu in happy life umuntu akaba yishimye mu buzima akaba mu buzima buboneye bwanga ikibi budakora icaha butariganya ibintu nk'ibyo itorero ribagariri kuvuga nibyo bibiri bibagiri kuvuga ariko kwa mfata ubwo mwanya wenda nico cumweru izo service zanyu muzihorere izo guhubira no gukora iki no kuririmba wenda ngo muvuge ngo tuzaba duhujije zino mbyiruko kuva mu iri torero tukaja no mu yindi torero dufata abadivantiste dufata abakina bakiduhurira hamwe urubyiruko tubigishe tubabwire ubuzima bw'urubyiruko tubabwire ukundi urubyiruko rwaba tubabwire urubyiruko ukundi rwakwiga n'abatari kwiga tubabwire imirimo bakora nta na kimwe mukeneye ngo icanyu ngo ni ugushinga ubuntu bw'ubutsikotsiko mukashirano mugatangira gushwana nk'abapasiteri ibyo nibyo mwibereyemo ubwo buno njewe kubera mvuze ibyo ubwo mbaye umupagani nta ubwo mbaye umupagani ntangiye kwirasira abakozi b'Imana ubwo niko bigiye kuvugwa nta muntu n'umwe mu bazeyi dufite abazeyi bize bavuye n'iwacu ari n'abayobozi bayoboraga ugasanga bamwe yarara bakina bacya baca Imana ibibiki n'ibiki bageze muno wagira ngo barapfuye bava mu mubiri twayango twarazitse turabahamba pe birarangira nta ntumva n'umwe wafata ngo ubone yavuyeyo ngari guhingutse impanga gusanga nari ikintu kizima yakoze cyo gufasha urubyiruko nangwa gufasha aba bana bacu bakoze kibashire mu maprizo hariho kuvuga ikintu wende umuntu yakwanga kugikurikiza akanga kugikurikiza ariko wakivuze you understand hariho kuvuga ibintu ukabivuga
wakwanga kubyumva bakanga kubyumva ariko wabigambye none mwese ko mwicoceke mukaba muri munsi yibereye mu bye kandi byo bintu byo murimo ejo akazi kibazo gikomeye mukabona guhaguruka kandi cabaye kandi nabwo muhaguruka ku kibazo kimwe curupfu kumanza mukundaga abapfu gusumba bazima abana bashire mu mapirizo ugasanga umuntu bamuhaye imyaka 10 ugasanga umuntu bamuhaye ngo kuri hango ngo police bonding 2500 2300 ugasanga niho muri ukora contribution mu rugushya abantu mu magrupu ngo ibiki nibiki mwarananiwe kuyicara mukagira abani ugomba kugira inama abantu 10 umwe agakora mico caha wari ukuvuga abandi bakarebera bakavanya mara ntuzaye yabivuze ariko warabivuze muri kureba ukavuga ntuzaye yarabitwigishije you understand so guys mukeneye kuvayo cyane cyane abo bitwa ngo nabakuru b'imiryango bitwa ngo baratowe nziko buri state ifite committee nziko buri state ifite committee yabo bantu batoye dufite abantu bize babasome niba barizi biki simbizi anyway guys gucyo niko ndi kubireba kandi niko ndi kubibona nanjye niko ndi kubyumva so reka ndiye gukomeza mu ngo nje kure kubira rige na gamba byinshi bye bye.